amenya agakiza eh ngukizwe ibyaha utinye cyaha n'igisa nacyo ubaha imana wakire Kristo mu buzima bwawe nk'umurokozi cyangwa umucunguzi w'ubugingo bwawe umwizere ko yapfuye akazuka akajya mu ijuru bakaba yicaye iburyo bw'Imana data wa twese akaba azagaruka kutujyana nyuma y'ubuzima hari ubundi ibyo ukabyizera mu mutima wawe ukatura kukijijwe Imana ikakwambika imbaraga zo gutinya icyaha no kukigendera kure ikagushoboza ikaguteza intambwe yo kwanga icyaha urunuka Shalom shalom bakunzi bacu bakunzi ba Isana Mitima TV ndabashuhuje aho muri kwisi yose mu bihugu byose byo kwisi bitandukanye dufiteyo abakunzi bacu badukurikirana umunsi ku munsi mukora share ndabizi murabimbwira n'abatabimbwira ndabizi ko muyikora yes ndabizi ko iyo muwenyigisho za Mm.Queen muhita muvuga ngo reka tuzoherereze buri muntu wese ndetse na subscribe comment izo ndazibona pe ndazibona n'ukuri murabo gushimirwa kandi murabakozi b'Imana mufatanyije umurimo nanjye tuzambarana makamba pe ibyo mwemenye ko tuzayambarana yayandi twateguriwe mu ijuru ntago biri yari theory ntago biri yari imvugo gusa ntago ari history ni ibintu by'ukuri ni ibintu bifatika tuzambara makamba pe Imana rero ibampera umugisha ni Mm.Queen wanyu reka mbere yuko tujya kure twubahe Imana dusenge mfasha twubahe Imana duce bugufi dusenge Data uwera wa Isiraeli Uwiteka nyiringabo niryo zina ryawe Ce bugufi munsi yo kwera kwawe no gukomera kwawe ngushimiye untu bwawe ngushimiye neza yawe tugirira Mama si kubwo gukiranuka si kubwo imirimo myiza ni kubwo ubuntu bwawe n'imbabazi zawe n'urukundo wadukunze Waraturinze mu kwezi gushize data utugejeje no muri uku turi amahoro turagushimiye Turakwinginze ngo umanukire kubana natwe umwuka waganze ategeke imitima yacu abankurikirana data mwami imitima yawe itegeke nanjye umutima wanyu utegeke mwami ntabarije ahubwo we murije nimbumbura kanwa wivugane n'abantu bawe pa cyane cyane imiryango dore ko ariyo wantumye dore ko ariyo wampagurukirije data kugira ngo mwami divorce zihagarare mu isina rya Yesu Kristo kugira ngo mwami ntambara zihagarare Urakoze igitare gikomeye kuri Imana yumva gusenga ndakwizeye muri byose mu izina rya Yesu Kristo amen amen shalom shalom yego ntabatindiye rero nabakiriye nabashimiye umwuka wera w'Imana ndawumva yaganje murabizi ko inyigisho zanjye kenshi nizo umuryango cyangwa nkabashimira ubuhamya nkabashimira Imana yankuye kure kandi ikabengejeje kure rero uyu munsi mfite ikibazo nibaza maze igihe nibaza ntabwo ari topic iri special kuvuga ngo ifite izina ahubwo ndibaza nawe wibaza reka ntabatindiye mbabwire ibintu maze igihe nibaza n'umwuka wera w'Imana ntashidikanya baba wampanzeho kugira ngo nibaze icyo kibazo hanyuma nshakire igisubizo mu ijambo ry'Imana twebwe abakristo twebwe abizera ijambo ry'Imana nta handi dushakira ibisubizo by'ibyo twibaza Bibiliya iravuga ngo ijambo ry'Imana ni indorwamo twireberamo niho dukorera ubushakashatsi bwacu niyo laboratory yacu hanyuma tukabonamo igisubizo
natangiye mbyibaza nkagira ngo ndabyibaza mu bwenge bwanjye busanzwe, ariko mu by'ukuri ni umwuka w'Imana uba wampanzeho. Nibaza ngo ariko kuki umuntu yiga akaminuza, akiga amashuri mato, akiga yisumbuye, akiga kaminuza, akamasteringa, ndetse akagira na za PhD, akaba yayobora ministry runaka ikomeye, akaba yayobora department runaka ikomeye, akaba yayobora n'igihugu by the way, cyangwa se akaba yayobora n'itorero, ibyo si ntinya kubivuga ry'Imana, ariko akananirwa management y'urugo rwe. Biterwa n'iki? Ndibaza nawe ubyibaze, ariko nkibyibaza nkitekereza nkishaka igisubizo, Imana yanyoboye mu ijambo ryayo ariryo ngiye kubasomera, kugira ngo uyu munsi niba wibazaga icyo kibazo nawe umenye impamvu. Buriya hari ubwenge kavukire, ibyo mu cyongereza bita knowledge, tuba dufite twiga mu ishuri, twigishwa n'ababyeyi, twigishwa n'iby'isi na experience tunyuramo, ariko hakaba n'ubwenge bwitwa wisdom, ubwenge buturuka ku Mana. Bibiliya iravuga ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, ngo kuva mu byaha no kujijuka. Iryo jambo si ryo ngiye gusoma uyu munsi, ariko ngiye gusoma ijambo riri mu migani 24 duhere ku murongo wa 3. Muratangara, muramenya uyu munsi igitera icyo kibazo. Reka tubanze dusome ijambo ry'Imana. Haravuga mu migani 24 uhere ku murongo wa 3 ngo ubwenge nibwo bwubaka urugo kandi rukomezwa no kujijuka. Kumenya niko kuzuza amazu yo muri rwo. Ibintu byose by'igiciro cyinshi n'iby'igikundiro umunyabwenge arakomeye, kandi ujijutse yunguka imbaraga. Ngo ubwenge nibwo bwubaka urugo, kandi rukomezwa no kujijuka. ngo nibwo bwuzuza iby'igiciro, ibintu byiza muri urwo rugo. Hanyuma hepfo akavuga ngo umunyabwenge arakomeye, kandi ujijutse yunguka imbaraga. Ngira ngo murabyumva, ubwenge nibwo bwubaka urugo. Ubu bwenge rero Bibiliya ivuga, ubundi Bibiliya y'Icyongereza yo irabitandukanya, cyangwa amagambo y'Icyongereza arabitandukanya. Burya Ikinyarwanda kigira amagambo make, niyo mpamvu kenshi usanga twitije amagambo yo mu ndimi z'amahanga. Knowledge na wisdom ni ibintu bitandukanye. Knowledge ni ubwenge twigira muri iyi si, twigira mu mashuri, twigishwa n'ababyeyi, twigishwa na experience. Iyo ni knowledge. Iyo wayoboza ministeri runaka, iyo knowledge yagufasha kuyobora department runaka, iyo knowledge yagufasha no kuyobora igihugu. Kuko uba warize management, uzi kutondekanya ibintu bishyira ku murongo. Ubuzi administration warayize, ibintu uzi ukuntu ubyoruganiza buri kintu kikajya mu mwanya wacyo, ubwo tubwita ubwenge bw'isi. Bugufasha kubaho mu buzima bwa buri munsi, bugufasha gukora akazi bakaguhemba, ukabona icyo urya, ukabona ikikubesha muri ubu buzima bwo muri isi. Ariko wisdom n'ubwenge buturuka ku Mana. Wisdom n'ubwenge buturuka ku Mana. Ngo buvahe mu kubaha Uwiteka. Kuko ijambo ntasomye riravuga ngo
ndimo kubabwira uzarishaka azambaza mbwira aho riri riravuga ngo kubaho uwiteka nibwo bwenge ngo kuva mu byaha ni ukujijuka rero ushobora kuba ufite knowledge ariko utarashobora kuva mu byaha ukaba uri umuyobozi runaka uri umuntu runaka ukomeye wize amashuri menshi ariko iyo ugifite ibyaha iyo ukivanga n'ibyaha iyo utarakiranuka ku mana iyo utaramenya agakiza ngo ukizwe ibyaha utinye icyaha n'igisa nacyo wubaha Imana wakire Kristo mu buzima bwawe nk'umurokozi cyangwa umucunguzi w'ubugingo bwawe umwizere ko yapfuye akazuka akajya mu ijuru bakaba yicaye iburyo bw'Imana Data wa twese akaba azagaruka kutujyana nyuma y'ubuzima hari ubundi ibyo ukabyizera mu mutima wawe ukatura kukijijwe Imana ikakwambika imbaraga zo gutinya icyaha no kukigendera kure ikagushoboza ikaguteza intambwe yo kwanga icyaha urunuka ntagushobora ku receiving a wisdom ntushobora kwakira ubwenge buva ku mana kuko bibiri iratubwiye ngo kubaho uwiteka ni ukwanga icyaha n'igisa nacyo ugasaba imbaraga zo kugushoboza kwirinda icyaha no kugitinya hanyuma ukakivamo iyo ukivuyemo rero ho ubinjijuke uba wuzuye ubwenge bwitwa wisdom aribwo bwa bundi Salomo yasabye Imana ngo imubajije yayinejeje iramubaza ngo ugira icyo usaba nkiguhe n'icyo ushaka n'icyo ukeneye aravuga ati nkeneye ubwenge wese urajya ngo Salomo nta bwenge yari afite ugira ngo se yari igicucu yari umuhanga yanditse kiriya gitabo cy'umubwiriza harimo ibintu byose ukeneye by'abanyabwenge ariko ntabwo yari afite wisdom niyo yasabaga Imana niba yaranayifite yagira ngo ayongererwe ngo Imana mu bwenge bwo kuyobora Isirayeli yose niwe mwami wakomeye ku isi niwe mwami wayoboye neza niwe mwami wagize ubwenge butangaje ku isi rero igituma umuntu agira ubwo bwenge akashobora kumanaginga ibindi agashobora kuyobora amakampani n'amakampanies akayobora igihugu akayobora ministries ariko urugo rwe rukamunanira rurimo umugore n'abana nuko abadafite wisdom kuko bibiliya mu migani iratubwiye ngo ubwenge nibwo bwubaka urugo ubwenge bwa bundi wisdom ariko atari knowledge nibwo bwubaka urugo ubwenge buturuka ku mana nibwo bwubaka urugo rero mu by'ukuri nicyo abantu bakwiriye nicyo kintu abantu bakwiye guharanira kugira ubwenge bwubaka urugo rugakomezwa no kujijuka ubwo bwenge rero turabibonye ko nta handi buva ni mukubaho uwiteka kubaho uwiteka ni ukureka icyaha n'igisa nacyo ukakirinda mu by'ukuri turi mu isi dufashe igihe mu ntambara ntitwakwishoboza bibiri iravuga ngo dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga birababaje mu by'ukuri kuba ufite ubwenge warize kuba ufite ubwenge busanzwe ushobora kuba utaranize ariko ukaba ufite ubwenge busanzwe buri muntu wese akajya kubona akavuga ati uriya muntu afite ubwenge nubwo atize ariko afite ubwenge nubwo atize ariko ni umuhanga bwa bundi bita kavukire ariko ukananirwa kugira ubwenge bwo gushyira urugo rwawe ku murongo urugo rwawe ukananirwa kurushyira ku murongo ugasanga divorce zabaye divorce induru n'induru intambara n'intambara
ntushobora kwimanaginga ngo umanaginge n'ururimi rwawe umanaginge n'umutima wawe. Rero umuntu yafite iyo wisdom amenya uko bihangana, amenya indangagaciro, amenya icyo avuga n'icyo atavuga, amenya igihe avugira n'igihe atavugira, amenya guca bugufi, amenya kuvuga sorry mu gihe yakosheje wa umugore cyangwa umugabo, amenya ko atari igitangaza guca bugufi nubwo waba uri umugabo, kuvuga sorry. Iyo ufite ubwenge, ufite wisdom, uyivuga byihuse bitagukomereye, kuko kamere zawe ziba zisigaye zikoreshwa n'Imana, zaroroshye, ziri flexible, ku buryo kubwira umugore ngo mbabarira bidateye isoni uri umugabo cyangwa bitagukuraho icyubahiro cyawe, ahubwo ari bwo bwenge, ari bwo buhanga. Kwihangana ni impano iva kuri wisdom, kuri bwa bwenge buturutse ku gutinya icyaha no kubaha Imana. Ushobora kuba uri pasiteri ariko utaragira ubwo bwenge, kubera ko uba utarahinduka nawe gutera intambwe. Uri wa wundi wigisha abandi ubikoreza imitwaro udashaka kwikorera. Bibiliya iravuga ngo tuzabarebera ku mbuto bera, ntabwo ari uko uzi kubwiriza cyane, ntabwo ari uko uzi gusenga cyane. Ibyo biratandukanye. Rero icyo bidusaba ni iki? Ni uguhindukirira Imana, tukihana, tukanga icyaha, tukakirwanya, tukagitsinda, tukava mu byaha, tugasaba Imana wisdom, arizo mbaraga zidushoboza kubaka zino ngo zacu. Kuko urushako ni ikintu uzabamo ubuziraherezo ubuzima bwawe bwose, tutagize ubwo bwenge rero buturuka ku Mana, ariyo wisdom iva kukureka icyaha no kugitinya. Ntabwo twamaneginga kurangiza runo rugendo rwo kubaka urugo, kuko izo mbaraga tuzakira iyo twubashye Imana tukava mu byaha. Ubwo bwenge urabubona, buri kintu cyose kikakorohera, ndetse bagukubita urushyi mu musaya mugahindura n'undi. Niko Yesu yabwira umuntu wamaze kubona ubwo bwenge, bamukubise mu musaya mwahindura n'undi. Ntiyajuwinga, ntasubiranya, ntatongana, ntarwana, ntiyirwanirira, ahubwo ahora afite ijisho ry'icyatera urugo rwe, ry'icyatera umuryango we, akakirwanya. Rero niyo mpamvu niba wajya kubyibaza ndimo nsosa nawe wumva nta gisubizo ufite, niyo mpamvu ngarukira hano. Ndetse kuko haba hari nimero zanjye, muzajya mumpamagara, muzajya mumbaza. Nicyaza ubwenge, Bibiliya iravuga ngo nkuko icyuma gityaza ikindi, ngo niko umuntu atyaza mugenzi we. Turacyazanya, turungurana, kandi turi kumwe ibihe byose. Ndi uwanyu, ndi mama w'amahanga. Imana ibahe umugisha. Rero nsoza, ndashima Imana, mbatuyeho umugisha w'Imana, ndabashimiye, ndabakunda. Nshoje mvuga nanone ngo amahoro y'Imana abane namwe. Shalom, shalom, shalom. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza.